Hi guys, nongeye kubasuhuza nk'uko bisanzwe, ni Seriveriye. Nkomeje kubashimira mwe mwese mukomeje gukurikira Ibyiza TV. Uyu ikipe ya APR FC yatsinze Kiyovu Sport itayibabariye ibitego. Yayitsinze sabwo yayinyagiye, nicyo bita kuyinyagira. Guys, reka tubanze twiganireho gake, aho mbazaniye amakuru avuga mu ikipe ya APR FC, ndetse mbabwire ko ikipe ya APR FC yamaze kuba yumvikana na rutahizamu waje uwigeze kuyicamo. Ikipe ya APR FC yarayitsinze, yanyagiye ikipe ya Kiyovu Sport nta mpuhwe, nta mbabazi. Ndaje mbanyuriremo, ariko tubanze twiganirire, guys. Ni ukuvuga ngo ikipe ya APR FC, mwese abatarebye match bayumvishe ku maradiyo agiye atandukanye. Ikipe ya Kiyovu Sport, natunguwe no kubona ikipe ya Kiyovu Sport umupira yarimo gutera, ariko nkibaza nti: "Ese ikipe ya Kiyovu Sport ko yatsinzwe n'ama ekipe yose abaho, yewe yaba Bugesera, yaba Etincelles, yaba igihe ko yayitsinze, yewe nibwo yaba Muhazi ko yayitsinze, uriya mupira yateye kuri match na APR FC, uriya mupira yawuteye ku zihe mpamvu? Uriya mupira ari witera kuzigana nuko utundi tu match ikina?" Nabwiye ngo Kiyovu Sport ntawa rwose yari irimo gukina neza pe. Ariko nkakomeza nkakubwira nti: nawe utara, uwo muntu utarakora subscribe, dore tugiye kwinjira muri summer yo kugura, dore tugiye kwinjira muri round yo kugura abakinnyi, kugura isoko ry'igura n'igurisha mu ma ekipe. Guys, wowe utari gukora subscribe ngo tujye tugutama amakuru, ebana umva urasigaye. Ndagusabye ngo ukora subscribe kugira ngo tugendane akantu ku kandi. Noneho nawe wakoze subscribe, kora share, sharinga ku nshuti zawe, utere comment, urandika izina ryawe muri comment, watubwira aho uherereye, yewe n'igitekerezo cyawe. Reka amakuru yacu tuyakomereze mu ikipe ya APR FC. Ikipe ya APR FC yaje kuba itsinda itababariye Kiyovu Sport ibitego 3-0 mu mukino w'ikirarane cy'umunsi wa kane. Umukino w'ikirarane cy'umunsi wa kane wa Rwanda Premier League. Si byinshi byaranze igice cya mbere cy'umukino, kuko Kiyovu Sport yakinaga yirwanaho muri APR FC. Muri APR FC yayimye nyine umupira ishakisha igitego. Icyakora kwima umupira Kiyovu Sport no guhererekanya imipira migufi kwa APR FC byajyaga kuyigiraho ingaruka, ubwo ku munota wa 35 Claude Niyomugabo yaherezaga umunyezamu Pavelh Ndzila, maze ntiwamugeraho nyine, ugafatwa na Niyibizi Ramadhan. Abdul Karim wa ekipe ya Kiyovu Sport, Abdul Karim Makenzi utashoboye gutsinda icyo gitego, yagize uburangare bukomeye cyane. Ayo niyo mahirwe rukumbi ku ruhande rwa Kiyovu Sport yabonetse mu gice cya mbere. Ibi ahubwo bikaba byabaye nko gukora intare mu ahubwo bikaba byabaye nko gukora intare mu jisho, kuko ku munota wa 43 aherejwe neza umupira na Mamadou Lamine Ba, Tuyisenge Arsene yerekeje ishoti, ariko yerekeje ishoti nyine, ariko umunyezamu wa Kiyovu Sport yari yahagaze neza, awushyira muri koroneri. Ayo mahirwe atahiriye Tuyisenge Arsene yatumye yongera kuyegereza ku munota wa 45, ku mupira yari aherejwe na Claude Niyomugabo, maze ahita atsinda igitego cya mbere cy'ikipe APR FC itsinzwe na Tuyisenge Arsene. Bahise berekana iminota 4 y'inyongera, maze ubwo hari hasize iminota 2 gusa, Tuyisenge Arsene n'ubundi yahereje umupira Mamadou Lamine Ba, acenga neza, ahita yacenze abantu, my friend, ahita aboneza umupira mu rushundura. Ku ishoti rikomeye yatereye ku murongo w'urubuga rw'amahina, nubwo iki gitego kiba kiranyoye, nubwo byakomeje kuba isibaniro imbere y'izamu rya Kiyovu Sport, nta yindi mpinduka yabayeho. Amakipe yombi yagiye kuruhuka ari ibitego 2-0 bwa Kiyovu. Mu gice cya kabiri, nubwo APR FC yimaga umupira Kiyovu Sport, nubwo APR FC yimaga Kiyovu Sport umupira, ari nayo yanyuzagamo igasatira, ariko amahirwe yo kuboneza mu rushundura wapi, bikanga. Gusa ibyo byatumye umutoza Darko Novic atangira gukora impinduka ku munota 60 ku bakinnyi, aho yakuyemo Dushimimana Olivier Muzungu, akinjiza Kwitonda Arebaka wakinaga umukino we wa mbere w'irushanwa muri uyu mwaka w'imikino. Ariko sha Baka pe, bamudendereje umupira kandi bakanabonye ashoboye. Gusa APR FC yakomeje gusatira kenshi, ariko igitego kikabura, maze umutoza Darko Novic yongera nanone gusimbuza, akuramo Tuyisenge Arsene, ashiramo Mahamadou Lamine Bah, yinjiza Mamadou Sy na Mugiraneza Froduard. Nyuma hagati y'impinduka ibaye, nibwo Ramadhani Niyibizi yateraga igishoti kinini, umva ishoti rikomeye, maze atsindira APR FC igitego cya gatatu. Yari Niyibizi Ramadhani. Ubwo umupira wasatiraga umusozo, hongeyeho gukorwa impinduka yari nayo ya nyuma, aho yavuyemo Niyomugabo Claude, Mugisha Gilbert, ndetse hakinjiramo Chidiebere Johnson Nobodo ndetse na Ishimwe Jean Rene wakiniraga nanone, wakinaga umukino nanone we wa mbere w'irushanwa muri uyu mwaka w'imikino. Ariko Jada, ariko nawe yari yamaze gusuzugura Ikiyovu. Iminota isanzwe y'umukino yarangiye hongerwaho iminota 3 yabonetsemo nanone amahirwe ubugira kabiri kuri APR FC n'inshuro imwe kuri Kiyovu Sport, ariko apfa ubusa, bituma umukino urangira ibitego ari 3-0 bwa Kiyovu Sport. Ni ukuvuga ngo rero ekipe ya APR FC nuko byaje kuba bigenda. Wowe utarakora subscribe, ndagusabye ngo ukora subscribe. Ayo niyo makuru yari arimo kuvugwa mu ikipe ya APR FC. Ndagusabye ngo ukora subscribe kugira ngo dukomeze kugendana. Dore rega tugiye kugera ku isoko ry'igura n'igurisha hano mu Rwanda mu kwa mbere, tuje tubamenamo imiriro, kuko ndabizi APR FC igiye kuzana abakinnyi bakomeye cyane. APR FC igiye kumanura inkuba. Nk'ubu ngubu yamaze kuba yumvikana na Nshuti Innocent, rutahizamu ukomeye cyane. Ayo makuru ngiye kuyabashakira, ebana ndaje nyabatema. I love you.